Ndashimira cyane na none ikaze kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Izi mbuto dukoresha mu buzima busanzwe mu kuzirya cyangwa mu kuzikoresha n'ibindi bintu bitandukanye, ni n'imiti mu bijyanye n'umwuka, wenda nk'uko kw'amarozi. Ukaba usanzwe ufite igiti wenda cy'indimu, cy'icunga se, cy'ibicunga ndimu, ukaba utazi yuko nyamara wanabikoresha mu kwivura, cyane cyane ibi bintu biva ku mbaraga z'umwijima, biva ku myuka mibi. Indimu cyangwa se n'izi mbuto zindi mvuze, ubu bwoko bw'imbuto ukoresha bifite imimaro myinshi cyane mu bijyanye no kuba wahangamura ibintu biva ku mbaraga z'umwijima, ibintu biva ku myuka mibi. Ugasanga niba watatswe, uramutse ufashe indimu ukayikamurira mu mazi, ugashyiramo n'umunyu w'umunyanja ugakaraba, ugacya ugasigara urabagirana. Niba ari n'igikundiro ubona kidahari ukakigira, kandi bari bagusize icyangiro. Icyangiro kugisiga umuntu ni ibintu byoroshye, ni ibintu byoroshye cyane, barabikora. Hamwe ushobora kwipostingira wenda, barangiza bagafata ifoto yawe bakagusiga icyangiro, ukabura n'umwanya wo kuzongera kwifotoza. Noneho ntimubona ko harimo abantu bakunda kwifotora cyane, ugasigara uri umuntu utakibikunda, ugasigara uri umuntu wabihiwe, warashaririwe n'ubuzima kubera icyangiro bagusize. Rero mujye mwihumanura. Ubwo nari nkivuga ku ndimu, kandi n'ubundi niyo nateguyeho uyu munsi. Kimwe n'uko buriya nko kuba wateguye nko kujya ahantu, noneho akaba ari nk'abantu muri buhahurire, hari abantu bagira utuntu tw'uducenga, bakoresha utuntu tw'uturuzi kugira ngo nicyo kintu hari bavukiye ngire ngo. Noneho ukaba ari wa muntu ushobora gusuhuzanya nawe akagusiga ibintu, cyangwa se akaguha nk'ikintu kumbe igihumanye. Rero iyo ufite indimu ukayikoresha birafasha. Hari ukuntu ushobora kuyizengurutsa mu ntoki, murabona ko akundi iba yuzuye idasatuye, nkariya usa n'iyikanda ariya maze akakujyaho, ariko ntuze gukaraba ukayarekeraho, nta kintu atwaye indimu ntabwo ibangama. Noneho ukayitwara wenda no mu kantu ufite, ureba akadimu gato, birumvikana ni nk'agasakoshe. Yego, birumvikana, ntabwo indimu nko ku bagabo yajya mu ikofi. Biragufasha cyane. Uburyo winjirirwa n'imyuka mibi ntayo wakoresheje ntabwo ari kimwe n'iyo winjirirwa n'imyuka mibi wakoresheje indimu. Kandi murabizi ko ubusanzwe wayibona gutya, yagira ngo nta kindi kintu wenda yamufasha gihambaye. Imbuto cyangwa se ibi byose turya, ibirungo, bigiye bifite umumaro. Hano rero nagira ngo mbabwire nko ku bantu bakunze kwibasirwa n'inyatsi, ariko yavuye kuba baratwawe amafaranga, noneho ya mafaranga batwawe akaba ariyo babarogeraho. Uko yaba yarabikoze kose, ushobora gukoresha indimu ukongera ugasubira uko hari umeze. Ariko kandi ahangaha noneho habamo ingamba, ukavuga uti niba barampumanirije ku mafaranga yanjye natanze, ngomba kwitwararika. Ariko kandi ntabwo ari buri muntu wese burya ushobora guha amafaranga akayangiza. Oya, harimo n'umuntu uha amafaranga mbere yo kugira ngo ayarye, akabanza akareba nawe undi muntu ubabaye akamuhaho, atari uko wenda agira ngo akubonereho umugisha wowe muri ya mpano wamuhaye, ahubwo nawe agakorera umugisha bimuvuye ku mutima, noneho akafata n'umwanya agapfukama agasengera ya mafaranga aho yavuye akikuba. Hari abantu uha ukunguka birenze, hari n'umuntu uha rero ukagira ngo wikururiye umuvumo. Ufata indimu ukayisaturamo rimwe, ubwo ni ibice bibiri, warangiza ugafata
aba mu bihugu bikoresha ibiceri ugasesika igiceri kimwe mu gice kindimo n'ikindi mu gice kindimo ukabibika hano bikamara nk'iminsi itatu noneho ukajya usenga isengesho rihumanura ibiganza byawe rihumanura amafaranga yawe bahumanije rikuraho inyatsi ibyo mivumo yakwinjiriye n'iyo myaka byose bikakuvaho hanyuma y'iminsi itatu ishize uragenda ugakuramo bya biceri ukabihanagura birumvikana biba biriho umutobe w'indimo ukabikoresha icyo ushaka bya bice by'indimo ukabijugunya wongera gutunga pe ntago amafaranga hano yizana ahubwo wowe ayo wakoreraga ukabona arayoyotse bitangira bicamo muzabona n'ubuhamya bw'abandi byari bimeze nabi mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.